ubukombe naje kugira amahirwe rero njya mu mikino ya Commonwealth yari yabaye muri Scotland iyo mikino icyo gihe nari muri kaminuza ndagenda njyayo ndiruka ariko nicyo kintu cya mbere cyambabaje no mu buzima na n'ubu ntaribagirwa muri kariyeri yanjye igihe nagombaga kwirukanka bari batubwiye ko hari tariki twagombaga kwirukankaho baje kuyihindura bayihindura twebwe bayihindura ntabwo tugiye tubimenya mu kutabimenya rero twagiye kuri stade kujya kureba nk'abandi tuzi kutuzakina ejo dusanga ahubwo noneho ba bandi tugiye gukinana bo bageze mu kibuga icyo kintu cyarambabaje kuko forme nari mfite cyangwa uburyo nari imezemo numvaga yuko ngomba gukora ibintu nanjye rwose nkavuga ni aya mahirwe mfite ngomba kuyakoresha ubundi kirazira gikanaziririzwa nta muntu ujya kujya kwirukanka cyangwa gukora siporo atabanje kwishyushya narabirebye ndavuga nti kuva mu Rwanda nkagera aha ngaha byose n'iby'igihugu n'ibiki byose ariko gutaha ntakinnye cyaba ari ikibazo ndongera ndavuga nti se nanone kujya kubikora gutya ntigeze nishyushya si ikibazo barampamagaye bampamagaye ndi muri stade hejuru ntigeze nitegura cyo kuri imyenda yo nari nyifite n'inkweto mu gakapu barampamagaye nge na mugenzi wanjye bamwitaga na Kimana Emmanuel muri metro 800 njyayo ndavuga nti nta kundi reka nirukanke ntishyuhije numva ntacyo nari kugomba gukora ndirukanka nibyo bihe bibi bya mbere nagize niruka metro 800 rokoro mfite umunota 1:49 nta n'umuntu urabikuraho mu Rwanda metro 800 umunota umwe n'amasegonda 49 nta muntu n'umwe urabikuraho mu Rwanda ngakora twumva abakristiyani bajya bavuga ngo ni njye muntu umaze gutsinda ibitego byinshi nawe ni wowe umaze kwiruka ibihe babyita ibihe cyangwa rokoro muri metero 800 ubu ntawe urayikuraho abadukurikiye babanze bamenye ko uyu muntu turi kumwe ni we ufite ibyo bihe ubwo abazarwara nabyo bazarwara nabyo urimo urwara nabyo unkurikiye afite umunota umwe n'50 ubwo rero nabwiye nti mbere y'uko ujya kubigenza ukundi kuntu banza ukureho biriya nubikuraho rwose nzemera icyo gihe rero muri Scotland nakoze nabi pe ariko ndabyakira kuko sinigeze nishyushya nubwo ngo yitishyuhije umubiri ngo ushyire muri mudu wigorore ugenze gute wumve ko ugiye muri mudu ntabwo ushobora gukora ibihe byiza nakoze icyo gihe umunota umwe n'amasegonda 55 ahubwo andi mahirwe nari nagize nirukanye n'uwa mbere ku isi bamwita David Rudisha muri metero 800 we yararebye arambwira ati koko ugiye kwirukanka utishyuhije bibaho nyine ndamusobanurira nta kundi kuntu nabivuga ni ubwa mbere ngeze aha u Rwanda nta kundi nabisobanura naragiye ngiye gukina sinkinnye nyine ageze aho n'abarabyumva abona ngeze gute inkuze ibyo bihe wa gatanu icyo gihe ndavuga nti nta kundi nabigenza ariko bwa mbere kuko tuzenguruka inshuro ebyiri bwa mbere narashinyirije ku ituro ya mbere twari turi kumwe na Rudisha ndavuga nanjye mu nsige ariko nari nakoze mbereke ko nari nakoze tugeze muri metero 600 hari za metero 200 nakubwiye ziriya nizo bita ngo ni umwana kwa nyina ugira ngo ahubwo umuntu nibwo atangiye nibwo nabonye bose bandurutse ndashinyiriza reka da kuko sinigeze nishyushya sinagenje gute numva nkanguye umubiri nicyo kintu cyo kumva yuko hari icyo utakoze nacyo ni satani mbi cyane mu muntu kandi bisaba kugira ngo twebwe ni imibare buriya nkungu ntago nkikoresha imbaraga nyinshi oya ndavuga niba ngeze aha ngaha ndiruka gutya niba ngeze aha ndiruka gutya ubundi abantu benshi banze muri metero 400 nanjye rwose pe nari ya miniyaga icyo gihe muri 2012 muri secondaire nagiye mu mikino nyafurika kwirukanka metero 400
nkora amasegonda 49 metro 400 icyo gihe nta munyarwanda ari warabikoze nabwo babikuye hejo bundi wabikuyeho niyo bitantakiye Imana Emmanuel kora amasegonda 47 aho kurumva nibwo gitangira kuza muri atletisme ugeze muri competition bwa mbere nibwo usohokeye igihugu babona ibintu ndabikoze ati rwose komerezaho harya ubwo metro 400 urabona nk'ikibuga cy'umupira no kukizenguruka ishuri imwe no gukubitwa zenguruka inshuri imwe 49 icyo gihe ariko nuvuga ngo amasegonda mfite meza na amasegonda 48 niyo rokoro mfite kuri njyewe hanyuma rero ubwo naje kwimuka njya muri metro 48 muri icyo gihe muri iyo mikino nyafurika byaragoranye kugira ngo nzajye kubona ibyangombwa kubera tujuru cya kibazo cyo kutagira imyirondo rifatika no kuvuga ngo kubera ko bari bazi ko nari nshoboye cyo ni cyambere cya kabiri nta byangombwa nagiraga kandi ngomba kujya muri ya competition baje kunshakira passeport ari passeport zira bambwiye ngo baramwiye ngo ninjye waciye agahigo bijya bisetsa mu ndege ukagenda nayo nuri ndege ari kubwa mbere mfata ntuza rese passe bandikaho ababyeyi inkoni aho turuka inkoni no kubwomba ndagiye njya muri Kenya abandi batrete ati ntibishoboka dore ni uciye agahiga kandi wese afite passeport wowe wagendeye kuri rese passe none ikindi ugiye no mu ndege umva na n'ubu nayo hari njya mbigiraho nkaseka kabisa nuko ubwo naje kuza kubyakira rero ndagenda ndakina umva yo nyine ubwo nuvuga ngo bajya bavuga ati hari abagiye bakora udushya y'abatrete bicaye nyine bajya bagenda bavuga ati hari abagiye bavuga interview gutya hari abagiye bagenza gutya na gutya ati nawe agashya kawe ni rese passe mu ndege nuko hanyuma ku kijyanye na no kujya mu Bwongereza rero icyo gihe muri Scotland barambwiye bati se urongera ubigenze kwa kundi aho ho birakomeye ataho ugiyeho rwose udafite imyirondoro ikomeye ntabwo biri ukundi nuko ubwo rero hari ukuntu Imana igushakira ababyeyi baje gushakira ababyeyi biki ababyeyi ma ndababonye biragoye bafashe kuri passeport bafata amazina ari aho oya ni ukuvuga ngo ari igihe cyageze nyine hari aho ugera ukumva ushimishije abantu bakagira uko bakubona amaze kumenyekana haje kuza umubyeyi aravuga ngo ni mama wanjye cyangwa ngo ni umuvandimwe wanjye ndamubaza nti se uhera hehe uvuga ko ndi umubyeyi uri umuvandimwe wanjye niki waranzanye wagenje gute mubaza amazina yanjye ambwira rimwe ati sa yandi ntayo nyine urumva yavuze Timote ryonyine harongera amwe ngo nsaba imana se iryo ryaturutse hehe iryo ko ntaryo nzi urumva hari umudiretere nyine ubwo yaraje nsanze ku ishuri ati nabera rwose mbonye intuza yagira n'impano yo kugira yo kwigana ati wabera sha ndakubwiza ukuri ubonye umuryango nuko ndavuga nse ibyo urimo kuvuga ni ibiki nzanye mugenzi wawe yambwiye ababyeyi bawe sha gerageza sha nawe ujye mu muryango nk'abandi wiyumve mu bandi ndavuga nti mumpe ndaje ndamubaza yaraturutse mu Burundi uwo muntu ndamubaza ababyeyi nabaye ngira amahirwe yarabambwira nakimara kubambwira nibo nafashe mu mutwe ndavuga nti rero ubwo mbwiye gutyo reka bari bunshyiraho ubwo nabo ngabo na n'ubu nibo bari kundanga muntu nibo bari ku byangombwa ariko ni amazina gusa nta nubwo ugeze ubabona ntabwo nigeze mbona yako mwakomeje kuba in touch n'uwo muntu cyangwa naje baje kumubwira ngo azagaruke atange imyirondoro n'iki byose tumenye uko ibintu bimeze dushiduka yarasubiye mu Burundi nyine ubwo yasanze abeshya njye nitwa Bagina Robert Timote wazi Timote yambwiye nsaba Imana byari guhurira hehe
ndavuga n'icyo ukora icyo ngukuyeho ubwo nawe ababyeyi umbwiye naho ngaho nako gace nuko nguko nuko na nibyo ngibyo mfite nibyo njye nshyiraho mu myirondoro namazina nibiki byose ugomba ndabyakiriye kugiraga se kwavukiye mu Rwanda cyangwa ari Burundi ni mu yambwiraga mu Rwanda ngahantu bita rw'imishinya ni muri Rukara mu burasirazuba ndindira ko azongera kugaruka nuko ndabyakira sinongera kumubona ndongera ndiyakira nyine nkuko nari meze nacyo ndavuga nti hari mbiganirije aho abantu barambwira ati bafite uko yaramaze kukubona ko mwitangazamakuru ahantu hose baramaze kumenya n'ibiki byose uvuga ati uyu muntu meze gutya nagutya natwe wende reka tumwitirire ndavuga nti bishobora ko ari cyo kintu cyari cyamuzanye yaratangiye kujya mu bya atletisme maze gukomera nyine ku buryo izina ryirwa rivugwa ahantu hose gaba dukurikiye amugani nta wamenya internet isigaye igera ahantu hose ubu wasanga ari nduzaza avuga ati uri umuntu ni wacu biranashoboka ko yaba nawe bikaba ari byukuri reka ibyo tubitege imana ubundi twikomereze ibyacu ubwo tugeze tugeze hamwe noneho warumaze kuva hirya hino mu bihugu bitandukanye ubwo turimo turasatira noneho igihe cyo kuba wava muri mu kigo ukajya hanze ubuzima bugakomeza ariko mbere yaho gatoya nakiniraga ikipe ya Kamonyi ya atletisme hanyuma ikipe ya APR igihe cyose urabizi ko ibitoroshye nene narabajengereje umutoza yitwaga Rwabuhi Hinosa abayobozi bakamubaza uriya muntu habura iki kugira ngo agere iwacu habura iki kugira ngo ahagere kuko niba urimo kuhitinga cyangwa urimo kusiga abantu bose urumva ugomba kuza ukajya mu ikipe ikomeye ntabwo yapena yumvagamo rwose habe na gato ariko nyine kubera ko hari abo bari bazi yuko banyegereye ba nyirabarame niwe nakundaga gusa nkaho tuganira yarazi ubuzima bwanjye cyane kuko nawe yari mu burasirazuba nundi mwana w'inshuti yanjye nawe yarari muri APR bitaga Ntakiyimana Emmanuel nibo bankuruye nza kuza kuyisangamo ni APR ya atletisme kuko no kugira ngo nze kuri Nyirangarama cyangwa kwa Sina Gerard niho nari mvuye niho namaze igihe kirekire kumara imyaka 8 cyangwa 9 uri top muri metero 800 muri metero 400 nanone nabwo wari uri hejuru ni ikintu kitari cyoroshye nazanye imidari myinshi nazanye ibikombe byinshi nkiri kumwe na ikipe ya APR kuko intego bari bafite ubundi musirikare cyangwa biri ibintu byatumaga ngira imbaraga nta musirikare ugomba gutsindwa ntawe ni nawe mpamvu njya rero na APR yavugane imyumvire cyangwa uburyo bashyiramo ikintu umuntu biba bitandukanye iyo uri umusirikare ukabuzi neza ko uri mu kibuga kirazira ni insinzi nicyo kintu ugomba kureba ni positive nta negative nanye byaramfashaga buriya cyane waruvuze isomo wakuyemo rikomeye mbere yuko wenda tuhava nirihe mu byanyu no gukina mbere na mbere ni uguhangana cyo ni icya mbere ukamenya adversaire wawe ukamenya kubana n'abantu ikindi nanone ni discipline hari ukuntu abantu biyogoshesha bagenza gute oya muri APR ufite ukuntu ugomba kugenda nibo kubwiye aha naha ngaha nta kuvuga ngo ndajya hari ngiye gukora ibyo nshatse nubwo ntari umusirikare ariko nari mfite ukuntu nagendaga numva yuko ngomba kwisanga mu bandi guha discipline rwose ihagije nguko rero turakomeje hanyuma ukomeje gukinira muri APR muri APR waje kuvamo gute ubwo nanone ujya kuvamo se wari waramaze kuva mu kigo waruta kikirimo waje kwisanga mu buzima bwo hanze gute nari nkirimo kwiga ariko mu kugenda nsa nkaho ntangiye kaminuza nari maze kuva mu kigo ariko muri uko kunsezerera ntibigeze bampapuro ngo akira agenda bizagenda gutya na gutya bizagenda gutya na gutya ari nacyo ndimo ntekereza ndavuga nti ko bubakiye abana b'imfubyi bakagenza gute
ese ngiye kuki bitagenze gutya na gutya ndavuga nti se no kuvuga ngo leta ntiza abantu na urabyumva ko nange natangiye kubitekereza ariko muri kwa guhangana kwanjye cyangwa mu gushaka kwigira naravuze nti buri kimwe cyose ngomba kukishakaho kuko niba naravuye ahangaha nkagera aha ndi byose n'Imana igomba kubimfashamo ninjya gutega amaboko ku bantu cyangwa kuri leta ntaho nzagera kuko hari abashaka kumera nkanjye ariko babibuze ndavuga nti rero ndi muzima mfite umutwe utekereza noneho ngize amahirwe ndimo ndaniga kandi ngomba gusoza ngomba ku bintu byose kubyishakaho hari uko wigira nyine cyangwa hari uko wowe ufite intumbero muri wowe sindashaka umugore ariko nabyo ndabiteganya kandi ngomba kugira umuryango ngomba kugira aho mva ngomba kugira aho mbarizwa ngomba kugira ukomera muri njyewe ibyo byose nubwo bindi imbere ariko ngomba kugira uko ngomba kubiplaninga muri njyewe mu kigo rero uburyo navuyemo ntabwo byigeze bisobanuka ngera naho mbona yuko ikigo baje kugifunga kuko baje kugifunga burundu nta muntu kibamo kwa kundi bavugaga ibigo ntitubishaka ntitugenza gute kenda byakira muri njyewe ndavuga nti nta kibazo aho maze kugera ntabwo napfa mfite umutwe mfite byinshi byo gukora nshobora kuba nakogosha nshobora kuba nakomeza nkirukanka ngo kujya gutoza kuko ubu mfite seritifika y'ubutoza revo ya mbere ndashaka kandi gukomeza gutoza icyo ni kimwe ikindi byo guteka nabyo ndabyumva nta kibazo nanabyize impano rero yo kogosha ntabyo nize ariko ndabugwiye mu nshobora kubigusobanurira ukayoberwa nawe kwigisha ukayoberwa kwa kwase na iyi ni promosiyo ya gatanu ndimo kwigisha ariko bijyanye na saro byo kogosha ariko umwana ndamusobanurira neza nkamwigisha kogosha avuga nti ndashaka nk'uko njyewe mbizi ndashaka ko nawe ari kubigenza ubu n'umukasi ndawuzi kuwukoresha kuko najyaga nkukoresha na kera ndavuga nti ibintu ndimo gukora gutya ari umukasi kuki ntabikora n'imashini niko gufata imashini rero mbona ibintu byose biraje ndavuga ni izi impano rero zanjye mfite no kuririma no kugenza gute ntabwo nabyihererana ngomba rero kugira ngo ngerageze mbisangize n'abandi ndaririmbye muri makorari bita zani yurayifu hari ikorari y'abana bo mu kigo bitaga intumwa hari ibyo bitangwa urumuri rw'inyenyeri twakuriragamo ukava hamwe ukajya ahandi dufite n'abavandimwe nabo baririmba muri korari bita ambasadazi y'insitari nawe urayumva hari uwo bita manzi hari uwo bita sara sanyu uwo bita ema akunda kwita boyi hari n'uwo bita tamari babo n'ubusuku twabanye bari muri iyo korari ikomeye n'ibiki byose hari n'abandi bagiye bari mu zigiye zitandukanye barabuvuze numva ndasa n'ubazi umusore n'umukobwa amenya bavukana baba batera muri ambassadors barahari rwose nabo ngabo uvuze ngo n'abavandimwe ushingiye uvuga ko ari abavandimwe mwarabanye mu kigo mwarabanye mu kigo cy'imfubyi umuntu uko yagize ubuzima bubi umuntu ukomeye burya nta muntu uba ukomeye ataraturutse ahantu habi hari icyo ndimo ndagenda nkuramo kujya hanze y'ikigo nubwo nyine uburyo wavuye mu kigo bitasobanutsemo bitewe n'impamvu uko zari zimeze icyo gihe kwisanga hanze ho ubuzima wabutangiye ute mbo ni kwa kubana cyangwa kumva yuko hari aho ugomba kugera n'aho ugera hari igihe wabonaga umwana yamuvanye mu kigo akavuga ati noneho ibye birarangiye biragenda bite ariko nanone ukabona bamwe ubuzima bumeze neza abandi ukabona wenda birimo biraza gake gake kwa kumenyera ya sosiyete guhita yiyumvamo umuryango bikabanza bikagorana njye naravuze nti rero ubwo kwa kundi najyaga ngenda nkajya hanze nkahura n'abo bantu bagiye batandukanye nindamuka mvuye mu kigo nkagenda burundu bizamfasha byaje kuza kumfasha n'ubundi ntangira gukodesha aho kuba iki byose inshuro ya mbere watangiye ukodesha ukivamo oya nabanje kubana n'abavandimwe ari bo nkubwiye abo ba manzi naje mbanze i Kigali hari manzi hari David Ndahiro David yusumwe wiganye perezida
nawe bura twabanye muri kiracyo wowe menya sigaba no muri Amerika yego ubwo no kuvuga ngo aho niho nabanje nyuma yaho nibwo naje kuza guhindura ubwo buzima mvamo ndahava ndagenda njya kuba kuri wa mutoza njya kuruhukira yo nkongera misubira ku ishuri nsoje rero université nibwo natangiye gukodesha mfata imashini njya aho bita mu kinini ntangira kogosha ariko nkora na ya sport yanjye ntabwo nigeze nyibagirwa ariko mbere yaho kugira ngo nse nkaho nsubira inyuma mu kwirukanka cyangwa muri wa mwuga wanjye hari ukuntu ubona imibereho ikakugora bisaba kurya iyo wirukanka bisaba ibintu byinshi cyane bitandukanye kuko icyo gihe nuvuga ngo nukwipapuki mama byari bigoranye mbisanisha noneho nuko ntangiye gutangira kwandika igitabo nibwo nsa nkaho natangiye guhagarika imyitozo ndavuga ndashaka gutsinda kuko nashakaga ntuza icyiciro cya mbere muri kaminuza ariko kuko papa senge nari mfite cyangwa intego nari mfite buri somo nagomba kugira munota 80 buri somo ni uko nari meze ari ndwanyi kandi natritisme nkayikomeza urumva kujya kwirukanka muri kaminuza ukiyambarira gukora abakobwa baraturika bagaseka ati uyu ni umusazi n'ibiki byose ariko aho baje kubona nuri indege ngiye ubwa busazi bwaracecetse muvuga ko umuntu gutari umusazi umwari muyigisha somo rikabananira akaza karuza kubasa 80 ubusazi bwe bukamwuriza indege noneho nafataga nuvuga ngo natangiye kugabanyamo ibice bibiri nibyo nkubwira ari Imana iguha ikaguhera byose rwose pe hafata igihe cyo kujya kubigisha nkafata igihe cy'imyitozo nkafata igihe cyo kuza kwiga byose ukabifata ukabihuza kandi ukabona yuko ugomba kugenda nabo bantu bagenzi bavuga se niba nzi ikintu ntuzuze ngenyine unkurikiye afite 12 ntago biba birebetse neza babona ndagiye nza kugaruka aho hantu kubera ko naje kugaruka ndi mu wa kabiri ngomba kujya mu wa gatatu nigaga mu wa gatatu niga no mu wa kabiri amasomo abiri icyarimwe nkava mu isomo rimwe nkajya no gukora irindi aho hantu niho byanguye rero ntangira kugira 78 79 72 bisa nkaho hariho nahise ngiriye agashoke ko kugira ngo ayo munota yanjye agabanyuke urumva kwiga mu makarasi abiri kandi ubundi narigaga imwe avuga nti niba ari iri somo twize ni iri na manota make n'imirongo ryari ryaguheranye ko arawe wagiye nasubiraga inyuma nyine nkajya kugira ngo nkomezanye na babandi niyo mpamvu nahise ngera muri second ariko nashaka ntuza ya mbere cyaje kuza kumfasha rero ndavuga nti nayo simbi kuko nshatse ntuza masters nabyo byagira gute byamfasha naho nayiga aho nabangeze hose ahantu waruvuze uti noneho ngera hanze negura imashini ntangira kogosha bwese ndebe umuntu urangije kaminuza akajya kogosha abantu badukurikiye tuvugisha ukuri bamwe muri twe rwose kwa ngo umuntu azafata icyo cyemezo biragoye wewe wafa izo mbaraga wazikuye hehe warufite niyo mpano yo kwiruka ariko ugakora ibyo ngibyo mbere yaho nabanje gukorera umuhinde nkorera umuhinde mutekera rwose nta kibazo twari dufitanye byaje kuza kugera aho aza kugenda agenda avuga nti rero impano yo kogosha ndayifite nari ngiye nsanze umuvandimwe bita Manirakiza Jean d'Amour yabaga mu kinini mbimuganirizaho nta kuntu umuntu ashobora kuza akagenza gutya na gutya nkakora niyo myitozo yanjye n'ibiki byose nuko rero nahise ngenda ntangira gukora ibyo byo kogosha n'imyitozo nkayikomeza ariko nkiba hehe no muri apere kuko hari igihe umuntu atakwisangamo icyo gihe umutoza yari Rwabuhehe barabimubwiraho dufite umukinnyi ukomeye iki byose ntafite ahaba ntaki ariko nyine ibintu byose ukagenda ukabyakira ndakomeza ndagenda ndikodeshereza ubwo buzima n'ibiki byose ndagenda ngiye ubwanye ndabyakira nkogosha abantu ati kanaka to twogoshe nuko
hari banakumbamaze no kumenya mu kwiruka cyane rwose eh none ngira n'impano idasanzwe ubugenda niyogosha eh nta muntu ujye unkara mu muntu ni nyuma se hose rwose pe hanyuma urakomeje ubwo muri make ubuzima bwa ko kazi ko kogosha noneho hita ubuduhuriza no na muri atletisme muri APR uhitutwe uduhuriza ukuntu bavuyemo no uze kugeraho uri hano kwa Nyirangarama haje kuza kuba competition kuri Nyirangarama urumva urabona mu kinini no kuri Nyirangarama bisa nkaho byegeranye kwa ko nakoraga imyitozo irushanwa mba naryumvise ndavuga nti ngomba kujya kuri kino nafashe umwanya njya kuri kina ndanyije mbo wa mbere itari abantu arazamuka pe kugira ngo uzajye kuhatsi bahita itari uwo musozi no kuzamuka n'amaguru byonyine gusa utarimo kwirukanka watanga ibyawe pe haragoye narashinyirije ndavuga nicyo nshaka ndashaka y'amafaranga namaze kumva ko ari senkani arimo 50 mili Rwanda nyine bahemba make yakereka iyo ugiye hanze ndavuga nti ndashaka gukomeza nkajya no mu Bugande kuko nari nsoje ariko papa se yanjye ari kujya mu Bugande nkajya gukomeza atletisme yanjye ubwo narirukanse mbo wa mbere maze kuba uwa mbere y'amafaranga bakiyama nahise nurira njya mu Bugande tekereza gukodesha kugenza gute ni iki urumva kwiyemeza ibyo bintu ntabwo byari byoroshye ariko sina ati uyu muntu wazamutse ahantu kuko wankurikiye umusize iminota 7 umuntu wazamutse ahantu usaze iminota 7 bimaze uruhu uyu muntu ntabaho ati umusozi nakawubaka nagenza gute uyu muntu aranyumije uzaza untoreza abana mbanze nigere mu Bugande mu kuvayo rero nibwo naje antumijeho ndaza nza kuri Nyirangarama ngo kuko butangira rero kwana ntakazi ko butoza eh ntangira kuba tuza nta certificate nari mfite ntaki ndavuga nti ibyonzi ndagerageza nange mbibaye ndabakoresha abana penda bakuba none ugukuba n'ukubakoresha nyine nawe urabyumva gukurusha kumusaruro kandi mbere na mbere agomba kubanza kubona ko hari icyo ushoboye imidari 19 mu mezi 6 yari imaze kugaragara n'igikombe ndavuga ndugo bimeze gutya aka nakazi koko ubwo naratekaga no mu gikoni kwa Nyirangarama n'ubundi eh wowe usubona imirimo ibiri eh kuko yanabaje ikindi kintu uzi niki n'uguteka muhisha yuko nzi kogosha ariko abantu rero basanzwe bakuzi n'ubukugwa baramubwiye ati yugeze umubwira ko wize ni narabimubwiye umubwira naragize ibi byo mu gikoni n'ibiki byose ati ngaho jya mu gikoni ubu nyine niho nahise ntera ariko kugeza ubu ngubu abantu ati tubure umuntu uzi kogosha hano tumuzi niko guhita njya muri salo nogosha umuntu wa mbere ati uyu ntabaho abakiriya bose kanakari nuko kuko narabikoreye mu mugi rero igihe kimwe bakajya bambona n'ibiki byose ndabikomeza ati twigishirize n'abana ni ubu ngubu rero mu gikoni ugomba mvuyemo njya muri salo ubu nibyo ndimo gukora muri salo urakora muri salo ugatoza n'abana eh naje rero kuza gusaba umutoza baje kuza kumuhindura hari uwo biterike Karasira muri aperi ndamubwira nti ngize amahirwe mbonye akazi muri Nyirangarama kandi barashaka no gushinga ikipe kandi ngize ayibera umutoza murampa uburenganzira bwo kugenda aramfasha rwose mbere imfura ati nakwangira gute nziko hari akantu ushaka kugira ukubona ubuzima bwawe bukakomeza dore ko muri aperi ubu ngubu wenda bitameze neza nuko niko kugenda rero aperi mbanyivuyemo gutyo mba mbaye ntangiye kuba umutoza nkajya nanirukanka ariko none ndavuga ni nkomeza kwirukanka nanatoza abana bizabafasha kubera iki kwa kundi ubwira umwana ikintu
akumva ko gikomeye nabone wowe urimo kugikora azabona cyoroshye kubera karoriro gafatika twagera kuri stade nabwira nti dore uko biruka rero mutagira ngo niko ndimo kubibabwira twebwe ntago tuba twarabiciye natwe biraturya ariko kwa kwihangana nuko nguko iyo ugeze ahanga ubigenza mbega inama cyangwa kuko wowe urimo uracyabikora arimo arabibona ariko iyo ari umutoza wundi no gufata korono agakanda je uratwara gutya uragenda gutya ariko yabonye kuri mu kuba ati uyu munsi urakora gutya tujyane mu kibuga kwa mwana imbaraga ziraza courage na Zidane yari gutoza ngo bakeneye be ngo nuko abameze ngarakina nawe kakaba biriya ni ibintu ni byiza cyane gutoza nawe ugikina kuko umwana abona ibyo urimo kumubwira yabona urimo no kubikora muri we rwose bikamubera byiza cyane biroroha kuri we abadukurikiye reka mbabwire ko rwose ikintu bita kuganira nawe ndumva ntago twabirangiza inkuru y'ubuzima bwawe ni burebure cyane icyo nashimye nuko hakubiyemo inkuru zitanga imbaraga hakubiyemo ubuzima waciyemo bwakongera kugaruramo icyizere mu muntu hanyuma reka noneho tugane ku musozo ariko mbere ko tugana ku musozo katujye mu buzima bwo hanze hano utubwire ese uri kubona uri murerekeza hehe ubu ngubu iyo wireba ushingiye ku buzima wanyuzemo kera ukabuhuza nubwo urimo ubu ngubu urabona ko umucyo wahazaza kuri wowe uri kubona gute bajya bavuga ngo imbere ni heza ariko ntago nakubwira ko imbere ari heza ahubwo imbere naho guhangana ahantu umuntu aba yarasoje buriya ntiwabaga haba ari heza uyu urebye imyaka uko igenda ikurikirana yaba araho kuba byaba ari ibintu bigenda bitandukanye ku isi ubona ko ari ikintu kiba giteye ubwoba ariko iyo uri umuntu wo guhangana cyangwa iyo umuntu uri wo kwihangana nta kintu kimwe udashobora mbere na mbere banza bishyiremo icyizere cy'icyo ugiye gukora icya kabiri wumve yuko aho urimo gushaka kuva cyangwa ushaka kugera ugomba kuhagera byanga byakunda biraruhije pe ndabyemera ariko muri ko kurushya cyangwa muri zambaraga urimo kwishyiramo muri wowe nibyo biguha imbaraga zo gukomeza guhangana ukagera imbere heza ku kijyanye n'icyo kintu wenda urimo kumbwira muri njyewe nakuze ntekereza kujya hanze kumva ko ngomba kujya hanze mu kugera hanze nagomba kwanza kubihabwa n'ibyo ndimo gukora kuko navuze ni nirukanka singira irushanwa na rimwe mbonekamo rikomeye nzaba ntarabaye mu atlete narabiharaniye pe kandi numva yuko abo baho wanshira hose haba hanze haba mu Rwanda haba he ubuzima bwose ndumva nabayo mfite ukuntu hari uko abazungu bivumbura umurakaje ugenje gute kuko na kenshi nabanye nabo ndavuga nti wa mugarura gutye wa mufata gutye niba yishimye ufite ikintu ugomba kumugenza iyo umusabye ikintu ugomba kugira uko bigendamo n'uburyo kiguhayemo nabyo nuko ukamenya karakteri zabo ukamenya abanyarwanda bameze gute abakongomani bameze gute imico yabo nuvuga igenda itandukanye y'abantu ahubwo uburyo ushobora kuyifata ukagenda uyihuza kugira ngo nawe ugire uko utera imbere nicyo kintu kiba gikomeye ariko mbere na mbere banza wimenye numara kwimenya uzamenya n'abandi bakuzengurutse nicyo kintu cya mbere kijya kimfasha mu buzima turimo turagana ku musozo noneho ngeze mu mwanya wo kubaza none ni ibintu by'ibibazo ujya wumva hari isomo cyangwa se nk'amasomo nk'atatu akomeye wakuye mu buzima bwawe yego isomo rya mbere nakuyemo rya mbere ni ukwihangana nkurikije ubuzima naciyemo nkurikije aho navuye naho ndimo kujya kwihangana nicyo cya mbere icya kabiri kumenya kubana n'abandi kuko iyo ntamenya kubana n'abandi nanubu ntabwo nakuba nkicaye hano nicyo kigoye kumenya ndabana n'uyu muntu wize utarize umuntu ufite urugomo umuntu utarufite ni ikintu kitoroshye ikindi kintu cya gatatu hari imibereho tubamo uburyo turyamo ibintu uburyo
umuntu yikontororamo utagize ibyo wirinda muri wowe waje wakwisama ugeze ahandi hantu nivuga ngo hari ukwirinda kwanje cyo ni cyambere imibanire yanjye ikindi nanone no kwihangana ibyo bintu ko ari bitatu muri ngewe nicyo kintu cyambere kinyubaka ikindi kibazo kugeza ubu ngubu wacyi wagiye abantu bagiye bakunyura mu maso benshi ubuzima wagiye unyuramo butandukanye abantu batatu wumva washimira byihuse muri wowe barahari kibazo kirakomeye umbajije kirakomeye barahari baranarenga cyangwa shimira imfura yabo ubahagarariye bose nk'ubu mu mutwe wahise hazamo umuntu tukivuga ijambo gushima rita riza direct ugatuvuga uti runaka mbere na mbere nshimira umuntu wese wagize icyo akora mu buzima bwanjye hari aho nageze ngeraho niheba burundu maze kuva aho ngaho mu kigo hari umusaza nkubwira uwo nguwo abiyingomenyase agajya mva mu bitekerezo yarankomeje yaramfashije cyane undi muntu naroyi inyase bakora iki inyase ni umwarimu muri kiye cyahoze kitwa kiye umwarimu wa sport undi ni Aloysia Musoni ni umudamu nyine wa Musoni nawe ari mu bantu kuko impamvu ndimo kuvuga ibisa nk'aho ari bya siporo nisa nk'aho yanzame cyangwa ibumbatiye ubuzima bwanjye bwose hari n'abandi bantu bagiye bangira inama bagiye bamfasha bitandukanye na Desimondi buriya ntabwo namwibagirwa Desimondi we mwaranabanye twarabanye cyane ari mu bantu twanyuranye mu buzima bwinshi cyane butandukanye nawe ndamushimira kuko hari ahantu ujya kugwa ukabona umuntu asa nkaho yongiye kukugarura mu murongo undi muntu ni Ndahiro David twarabanye cyane mu bibi no mu byiza Mama Rishari Serafina ugerageje gusa nkaho amfata mu bwana bwanjye n'uwo mukecuru Miriam hari n'abarimu bagiye bambera urugero nakugerageje nkubwira ibijyanye n'amazina barahari abo gushimira byo bari benshi benshi cyane ntabwo uri kuvuga ngo nuko bibagirwa cyangwa kugenza gute ni benshi pe bagiye bangira akamaro kuba arimo banje bo umwarimu wese wanciye imbere niba navuga ngo kugira amahirwe yo gukundwa n'abarimu bagiye bagenza gute ariko nuvuga ngo umwarimu mu kugukunda aba afite icyo aheraho niba uri umuhanga niba uri umuswa niba ugenje gute byanga byakunda niba ukubagana niba witonda afite ikintu arebaho ariko akenshi abarimu bakunda abantu b'abahanga abarimu bamfashije pe benshi cyane banciye imbere nge narabashimiye pe rwose reka tugane ku musozo mbabare kuba ngiye kubaza iki kibazo imyaka 29 irashize nta mushiki wawe nta mukuru wawe nta murumuna wawe nta papa nta mama nta onkere nta tante hari icyizere ujye ugira mu mutima cy'uko uzagera igihe runaka ukavuga ngo mbonye uwo dufitanye isano cyane rwose kuko umuntu ashobora kuza ari nk'impanuka mugahura kandi yamaraso ahuye nge ndabize maraso ahuye n'undi muntu ari umuvandimwe wawe ugiyeberwa n'ukuntu bigenze ngiye ukizene ndagifite sinzi ngo ubone iryari niba nzaba ncaje niba nzabigenza gute ntabyo nzi ariko ikizere rwose naranabirose pe kandi ibintu byinshi ngiye ndota ndabibona niyo mahirwe njya ngira yuko rwose nzahura n'umuntu ari umuryango Imana ni imfasha uhasanga nzababona uhenda ngiye gukoresha ubukwe se cyangwa se kuko ngomba kwigira ngomba kwigira ndashaka yuko ubukwe ugomba kuzaba byanga byakunda mbereke yuko ese umuntu umeze gutya na gutya yakora ubukwe yagira uko garagara mu muryango nzabikora pe ni icyizere ngewe ndabyifitiye ni ibinshobokera bikaba
nzaba ari amahirwe nibitaba kandi nge namaze kwiyakira reka tugane ku musozo hari abana benshi kambita abana ubwo kubera ko baturuka mu bwana hari abantu benshi musangiye amateka badafite epfo na ruguru nabo nta muryango bagira kandi urahamye ko wiyakiriye bampere inama mu buryo bugufiye abantu bameze nka gutyo baca mu buzima bugoye kandi nange nabunyuzemo mbere na mbere banza wiyakire umuntu namara kwiyakira ukumva ubuzima arimo n'ibiki byose bizamufasha kwa kwihangana kwe numara kwihangana kura amaboko mu mufuka ukore ugishe inama abantu barahari beza kuko ushobora kuvuga ngo urakomeza gutegereza cyangwa ukumva ngo umuntu azamfasha azagenza gutya meze gutya na gutya kare cyo witwaza ntaho wagera cyangwa se wumve ngo nta babyeyi ufite ugiye mu biyo bya bwenge ugiye kunywa itabi ugiye kugenza gute cyo bintu narabyirinze ngewe kuko narabibonye benshi kumva yuko nta epfo na haruguru akahita ajya muri ibyo bintu hahugera sinywa inzoga sinywa itabi singenza gute oya na amazi niji kugira ngo numve yuko bwa buzima bwanjye cyangwa kwa gutekereza kwanjye gukomeza kuba guhamye ibyo bintu nabyirinda akumva yuko agomba kugisha inama agomba kwegera abantu ntigunge kuko none iyo wigunze ntahugera egera abantu ubabaze hari abantu bafite umutima hari n'abafite gufasha sibyo ushobora no nta gishoro ufite nta niki ariko ibitekerezo by'abantu nabyo byaza bikagira uko bikubaka muri kwa kubaka kwawe cyangwa umuntu akugira amahirwe akaguha igishoro akavuga ati bakora gutya business bigenda gutya na gutya ariko nushyira amaboko mu mufuka wawe ntaho uzagera ni byiza rero kugomba gukora niba ufite amaboko niba ufite umutwe tekereza harababayeho batize sibyo babayeho batize cyane kandi ari imfubyi nge niba naragize umugisha wenda wo kwiga ni byiza ariko niba ngo atarigeze yiga ukumva yuko yihebye oya hari abantu beza cyane rwose muri iyi si bagufasha bakuba hafi ko nk'ubu ngubu hari umuzungu nyancata nawe ngerageza kuvugana nawe bamwita Michel mu bantu beza nawe yambereyemo ndabyibuka mbere nta kintu na kimwe nari nzi cy'icyongereza habe na gato rwose ariko byanteye ishyaka umutima ukumva yuko kwiga umuntu ambwira ngo nsobanurira ukanansobanura n'ibintu ntazi nakubwira ibintu ugashaka indonke oya nanjye rero wa mutima wo kuvuga ati ndashaka byanga byakunda iki kintu kukigeraho navuze ni reka niga icyongereza yego si nkize cyane ariko sinabura uburyo mvugane n'abantu mvuga gutya na gutya mwiriwe mwagenje gutya na gutya icyo nshaka gusaba icyo nshaka kuvuga mbure ku umuntu mvuye ngo ngeze hanze ngo ibintu nsobanuye ngo ugenze gute oya niyo mpamvu rero icyo wifuje kugeraho mbere na mbere ukigeraho gera ku ntego nitaba successful cyangwa nitaba nk'uko byifuza ongera usubiremo uve ku kintu ari ukumva yuko ikintu cyananiranye kuko muri ya myigire y'abana cyangwa ukuntu umwana yiga hari ukuntu wiga mu kwiga kwawe nicyo nshaka kuvuga wenda mbisorezeho iyo ubanje kwimenya wikinesenye cyangwa ahantu mfite intege nkeya nahangaha reka nzamukira ahangaha niba ikintu cyanze niyo ngize amanota 30 byapfiriye hehe isubiremo byapfiriye hehe noneho numara kumenya wowe uri we uzatangira kubaza n'ahantu birimo gupfira aho rero birimo gupfira niwo musingi wo kugira ngo uzamuke n'ubwo buzima niko baba bumeze muri iyi si niko tumeze hari aho ugera ugacika intege ariko handi uciki intege hari undi ugomba kuza kugufasha kugira ngo uzamuke wowe reka kwigunga baza icyo utumvise gerageza ugisha abantu inama kuko abantu bose ntabwo ari babi nibyo navuze baza barahari bafite umutima wo gufasha bafite umutima wo kukugira inama n'uwo nguwo ushobora kuza nanjye ubwanjye hari ibyo namufashamo nabikora ndumva izo nama rwose zihagije ndagushimiye cyane Timothée wakoze vraiment ikiganiro tugiranye ni cyiza kandi nize ko kigiye gufasha abadukurikiye.
Yego murakoze cyane namwe patience. Mukomeze rero mubane natwe ntimwibagirwe no gukanda handitse subscribe kugira ngo mujye mukurikirana ubuhamya tugenda tubagezaho cyane cyane ubwubaka. Ibihe byiza kuri mwese.